By'imitagiye muri mind, ntabwo pitapita muri plan. Yeah, that's what kings do. Don't you ever forget that. Nshaka kubaka ko nabyo ase wakoresha ibipeta ubundi nkabyambura. Ubundi iyo gahunda ni. Umva, bashaka batugura indazi se? Burya voka yembwa imanuka ihiye. Ni byiza. Ni akantu mwari muri gukora. Ntako pe, twagenda dushaka ikiraka nyine hirya no hino. Umva se, nuse ko muri babiri kandi benshi harimo abantu wenda nka bane nibura cyangwa Ndetse batanu. tugiye gukora iki, bose? Tugiye gukora iki? Nyine hano uri kubona nshaka kuhakubita. Hano Nshaka ay, hano ndi abatiki kubona hajya baranyikorera hajya amabuye. uruzu rumeze neza. We uri kubibona umuyaga. Ushaka amabuye, uri kumva, ibuye ni 100. Amabuye angahe Nyine rero? urabyumva rero, amabuye urikorera niyo mafaranga urabona. Ubwo ibuye ni 100 niyo Ushaka nyine nk'amabuye angahe twe muri ture kantu tuyarangiza? murarunda urumva. We ubusigaye mani, genda ushake bagenzi bawe, genda Reka ushake bagenzi bawe. Jesus is Lord. Kubera nyine ahantu ho gukubita nyine akandi kantu, amabuye mwarunda hano. Ndi kubona wa mujama yababonye. Ubwo niwe uraza guhembera. Ni njye byo baranda bakoresha n'abanje. Noneho warunama. Abayede, noneho uyu munsi tugiye kurya. Mumusuze neza mwa bintu mwiyo ni bo. Uyu munsi tugiye kurya. Twumvikanye gutya. Twumvikanye ibujije n'ijana. Ibintu by'amaburage ntabwo mba niteze, nta bintu by'imikino. Nta bintu by'imikino mu. Jewe ndabahemba neza, ibuye 100. Ninjye urahembesha rero. Narebe. Ni uko ukora amabuye angahe? Tugenda mama. Dore ibintu. Ubwo uraza kunde. Nta kibazo bro. It's a killer music affair. Let's go. Ahantu harakora ikofi, ikofi, ahantu harakora ikofi. Utuye. Twawubonye. Twawutuye. Twibuke dufatane. It's a killer music affair. Let's go. Ahantu harakora ikofi, ikofi, ahantu harakora ikofi, ikofi, ahantu harakora ikofi. Look around, look around. Ese urabona icupa mureshya? Don't sit around, don't sit around. Niba uzanye uyo. Twawubonye. Twawutuye. Twawubonye. Twawutuye. Twawubonye. Umunaniro mfite. Ni umunaniro. Yaguhembesha mani. Yaguhembesha mwabuye. Ayé mi tèmi bá mi. Akarakara kanjye na naye ndashoje ariko ntanahembesha ibuye rimwe. Gukura amabuye mu kanwa. Jésù. Kamwe sha. Ubundi mwe muba muri ibitoke, muri mwe nabazana mwaka kazi nuko mwamaze. Oya, niba udashaka gukomeza gukora taha none. Mugende, mugende, mugende. Uzayabona se uyabona ibiki? Mugende, mugende, kinga twigendere. Agegege, bya byana birarangiye, byana umubyizi byawubonye urahise wahunda. Jesus is Lord. Uretse gutura irebo ye, irebo warihembe, irebo warihembe. Jesus. Umva imana wese, ubwo uraza guhembesha amafaranga hejuru yiwe, ubwo iriwe amafaranga. Bose b'iki gihe rero. Urasa wari wibwiye yuko nanjye nayitundire, nayitundire, nayitundire. Nari ngatwishyura. Ese ushatse tugize kubwira ngo- nyine ngawe barabishaka, utwishyure twitahire, ntabireba. Reka nkubwire. Ntabwo riri hano nakwishyura ifaranga. Mwe barabishaka. Ubu uri kubona nabishyura iki? Amafaranga. Kiretse inkoni nizo nawe. Ayé mi tèmi bá mi. Ese nanjye nababwiye mwikore amabuye, ntabwo nababwiye Nyine mwikore twavuganye inkoni. ikaramu. Bose tugeze kandi. Gutera amahane, gutera amahane, ntabwo uri ingegera si kugira ngo gutera amahane. Ukora iki? Ngira ngo muraza mujyane izi mbuga, hari akazi nibaza. Akazi mbese wo kuwushaka. Ubundi kugira ngo icyo gihembo nabahembura ni iki? Kugira ngo muraza abana bemera gukora akazi nk'aka. Ariko nawe turakura. Akazi k'ukora. Turakura, turakura agatenge. Urakoraga wowe? Turakureka. Kugira ngo usibye no kubakubita, ahubwo wagira ngo no kurera. Birasa. Ibiranya n'imbwa. Gusa igikona nkubise atanamenye, ntabwo nzongera gukora ikirega cy'ababosi b'iki gihe. Nanjye sha, njyewe uzabone nongera kujya gukora. Twigende kandi wowe wanya.